Paidoterin ni umuti w'amazi wo mu bwoko bw'imiti twita ko ifungura imyanya y'ubuhumekero. Uyu muti wa Paidoterin uvura ibicurane no gufungana mu mazuru. Uyu muti wa Paidoterin igizwe n'ibinyabutabire nka chlorohydrate ya diphenhydramine miligram 1. Uyu muti wa Paidoterin ugizwe n'ibinyabutabire nka maleyate ya chlorpheniramine miligarama ibice 15. Uyu muti wa Paidoterin ugizwe n'ibinyabutabire nka glycolate ya glycerol miligarama 5. Reka dutangire ikiganiro turebera hamwe uburyo umuti wa Paidoterin ukoreshwa. Paidoterin ni umuti unyobwa kandi ukanyobwa hifashishwa akayiko gato k'isukari gashobora gupima miligarama 5. Abana bato kugeza ku myaka 6 banywa akayiko kamwe gato ka miligarama 5, ubundi akanywa inshuro 3 ku munsi. By'umwihariko biba byiza kunywa uyu muti amaze kurya. Abana bato bafite imyaka guhera kuri 6 kugeza ku myaka 12 banywa utuyiko 2 duhwanye na miligarama 10. By'umwihariko nawe anywa inshuro 3 ku munsi. Abantu bakuru bafite imyaka guhera kuri 12 kuzamuka banywa utuyiko 3 duhwanye na miligarama 15. By'umwihariko nawe anywa inshuro 3 cyangwa 4 ku munsi. Reka noneho dukomereze ikiganiro ku gihe Paidoterin ikoreshwa. Ubusanzwe Paidoterin ikoreshwa ku bantu bose bafite ikibazo cyo gufungana mu mazuru no kubura umwuka bya hato na hato. Ubusanzwe Paidoterin ikoreshwa ku bantu bose bafite ikibazo cy'inkorora y'akayi kandi ije vuba. Mizero Media irabibutsa kuzirikana ko nubwo bitazwi neza ikibazo uyu muti watera umugore utwite, mbere yo kuwukoresha banza kugisha inama muganga cyangwa farumasiye ukwegereye. Igihe wibagiye kunywa uyu muti wa Paidoterin uwufata igihe ubyibukiye, by'umwihariko gusa ukirinda kunywa umuti wikubye inshuro 2 uwo wagombaga kunywa. Reka noneho turebere hamwe ingaruka mbi Paidoterin ishobora gutera. Nubwo bibaho gake cyane, uyu muti wa Paidoterin ushobora gutera ibibazo byo gusinzira cyane cyangwa se ukumva unaniwe. Ku bindi bibazo ushobora guterwa n'uyu muti wa Paidoterin, nyabuneka sobanuza muganga cyangwa umuhanga mu by'imiti ukwegereye. Reka noneho turebere hamwe icyitonderwa kuri uyu muti wa Paidoterin. Niba usanzwe urwara umuvuduko ukabije w'amaraso, ugomba kubwira muganga cyangwa se umuhanga mu by'imiti niba ugira ikindi kibazo icyo ari cyo cyose mbere yo gukoresha uyu muti. Niba usanzwe urwara indwara z'umutima, ugomba kubwira muganga cyangwa se umuhanga mu by'imiti niba ugira ikindi kibazo icyo ari cyo cyose mbere yo gukoresha uyu muti. Niba usanzwe urwaye diabete, ugomba kubibwira muganga cyangwa umuhanga mu by'imiti niba ugira ikindi kibazo icyo ari cyo cyose mbere yo gukoresha uyu muti. Reka tubibutse ko ushobora kongera gukurikira iki kiganiro kugira ngo usobanukirwe neza kandi ugirirwe akamaro n'ibi tumaze kubaganirizaho. Reka tubibutse ko dukora ibi biganiro tugamije guhugurana no gusangizanya ubumenyi ku ndwara abantu turwara, imiti ivura ubwoko bwose bw'indwara ndetse n'ibiribwa bikungahaye ku ntungamubiri zifitiye akamaro umubiri wacu. Reka dusoze mbibutsa ko baca umugani mu Kinyarwanda bagira bati abatabizi bicwa no kutabimenya. Natwe tukagira tuti abatarabimenya bicwa nuko batarakora subscribe kuri iyi channel Mizero Media ngo bamenye ko amagara ari ubukungu kandi ko kwirinda biruta kwivuza.
niba utarabikora nyabuneka kanda subscribe kandi ukande kuri iyo nzogera byegeranye kuko nibwo buryo bwonyine rukumbi buzagufasha kubona ibindi biganiro tubategurira. Ikindi kandi wadusanga no ku mbuga nkoranyambaga zacu zose, Facebook, Instagram ndetse na Twitter, ujya hashakirwa ugashakisha Mizero Media ubundi ukadukurikira. Kudusangiza ibitekerezo byanyu ningenzi cyane, bityo ubaye haricyo wifuza kutubaza, haricyo wifuza kudusobanuza cyangwa haricyo wifuza kutwunganira kuri iyi ngingo ndetse n'izindi twabagejejeho, nyabuneka twandikira muri comments hano kuri iyi channel. Mu gihe wakunze ikiganiro twabagejejeho, kanda like ubundi ntiwihererane ubu butumwa, ukoreshe ya ubisangiza inshuti n'abavandimwe bawe kugira ngo nabo basobanukirwe uburyo bwo kubungabunga amagara yabo. Iki ni ikiganiro Amagara n'Ubukungu. Ikiganiro mutegurirwa na Mizero Media, ni ikiganiro mukurikira buri wa kabiri, ku wa kane ndetse no ku wa gatandatu. Amahoro y'Imana bane namwe kandi tubifurije kwirinda mbere yo kwivuza.